Kandi n'abakobwa bose. Ariko njye nibyo navuze ngo njye nimbona umujesititipora. Umuki? Umujesitipora. Urumva uzanyikunde. Urasetsa gusa. Urumva? Bavuga mu diaspora. Umujesititipora. Yego. Uzanyikunde. Ku rutare rwa Nuza rwa Mwogo. Rwa Mwogo. Yego. Kubera Bera. Kubera Bera. Yego. Kumwe. Yego. Akiranda ahubwo iranda bashaka abana nayizinze. Ikabitavuka. Yego. Urumva bashaka none siriya ndaye reba amezi maze urumva. Icyo numva mbabyina se yo basha ndabakunda se yo. Ibyo ngibyo byari bisanzwe ariko njye ibyo nabivuyemo byose nka se yo. Ariko nkabyire Bera. Njye ndagukunda cyane se yo basha. Nitwa Cyubahiro muri kumwe na Ceketu dukina n'abana bakina na ba nyina. Uramuzi? Yego. Gusaze ku Gisenyi. Yego. Matsiko hari ku Gisenyi si iwanyu ni Kigali. Hano hakora iki? Wanjye reka mubwire mani, njye mpamvu nize hano ku mazi. Njye naje kuruhuka kugira ngo ngabanye ibibazo mfite na stress z'abantu. Nimba uramukinga ngo ni buringo. Umaze iminsi angenda amawe ukuntu yankubitaga ukuntu yangaraga. Harwaniye mu gacakiro ku isoko? Twararwanye n'abantu barahura mani ariko ari ahantu banani n'abagome mani. Ahantu batagukiza. Ah pepe. Mani umujinga nkubite urumva. Guciye ibisebe. Guciye ibisebe nyine no gwenda byapfa kugaragara. Wenda barebe na hano ku maherena. Ashize iminsi. Maherena yanje sibyo barabibona ngaye. Sibyo. Hano aya maherena ni mashyashya. Urumva arahenze. Ariko umujinga mana akanjya ku matwi mani ibi byose mfite ku mutwe byose ni amafaranga. Byose ni amafaranga. Sibyo? Ariko umujinga akanjya mu misatsi yanjye agakwigama. Akugaragara mu ivumbi. Mupfa umugore. Dupfa umugore Bera mani. Ese we kuki reba sinamusanganye n'uriya mukobwa. Tugaserera bikanajya ngo birarangiye. Mani none naharenge nari nibene ndimo kwidodera udukweto. Narayobonye. Yego ndimo kwidodera udukweto. Kanche mbona kari kuginyo gihatanje. Akora umusifuye man. Yari njya musifuye. Umusifuye igere umva nyina. Namusifuye numya ngo waramwuvuye. Ye ngo ngwino hano araza. Yego. Ako yanyumve nicyo muhamagariye ahubwo ahita agiye utatangira kwataka nkubita. Wamushakaga iki we umusifuye? Yede cyo nanjye najya nk'umuntu musangiye umugore. Njye najya muhe gasopo. Gasopo kandi we guhaye ahubwo. Yarayimaye ko nayo najya muhe indi gasopo. Igihe rero. Dere gasopo najya muhe. Nimba Bera yaravuze ngo inda nwite ni yamatsiko. Ni yamatsiko. Twararyamanye saa 2:45 na Matsiko turyamana saa 3:45. Ariko inda nyina numenya ise w'umwana. Ndetse hari DNA test yiza akoresha. Na test yakoresha ku mwana yari mu nda yamutegekaga aho babonye yamutegekaga umwana ati ndumva nshaka icyo cya Matsiko. Ati umwana arashaka isogisi ryawe mwarikuramo mwarimo akagihumuriza. Mukandi kanya ngewe ibintu bubwakana byincanga ari n'imvange mukandi kanya ngo ndashaka icyuya cya buringo. None se cya buringo. Urumva nge mwumva ibyo bintu bimbanye ibibazo. Yari yamanye n'abagabo batandukanye. Umva biranshatse. Urumva? Yibaza ati se Bera gukibera icyuya cy'umwana kishaka nge mukandi kanya kigashaka icyuya cya buringo. Yego. Mani mva biranshatse. Wewe ujye utemera kureka umugore ngo umuharire ura mugabo. Dore impamvu Bera ngewe namureka. Umukunda. Mukunda. Ni yihe? Kandi agucinya. Abakuru nimba ubyibuka harimo abantu babibonye. Yego. Bari bategetse bitewe n'ideni nari mbasigayemo. Ngo nimfate rwa rubuto ndumukubite mu mutwe ubwonko busandare bwo ku rutare rwa Mwoko. Yego umwice. Umwice. Bategeka ngo kagwasokozo kisokweshe gatatu kajugunye mu mazi karerembe. Ngo kurikire. Ti nawe kandi gakurikiye niko dutegetse ukuremo imyenda wiyaho. Ha. Aka barabakuru ntago bagira imikino. Nta mikino abakuru nta mikino buriya nose reka mubyize ukuri. Yo na amafaranga mfite yo kugira ngo biriya bihumbi byasigaye 80 mbyishyure. Yego. Byango ngo nayo ngupfira muri rutare. Sinayanyweye se babonye se yari yaranyishe. Kucyorohezemo kwambara abantu kandi baragukije. Nge nari nabambaye mvuga ati nabagenda sha. Ra muganga yatabimfasha. Yego bagenda sha. Kuko nago bagira amana. Nabuze ati biranda bemeje. Kirisha abantu bekuzimu sha. Nabuze ati biranda bemeje. Urumva? Ese none uracyaje mu bapfumu mana cyangwa ibyavuye byarashize? Oya manje ntabwo njya mu bapfumu mana. Nese ko Bera yaguca inyuma kuki utaye mu bapfumu kandi none byanze. Oya ariko buriya mureke. Zamugirayo buriya nawe. Inzira yo kurwana ahubwo. Umva se ko nkomeze kurwana. Kurwana mu mihanda uwo guca ibisebe uri ipoto y'amashanyarazi wowe. Ako ngede mpamvu nuri iriya poto. Nugunga mani numva gura muginga ndembeje. Uramuginga akakubita. Yaze niyo bavuze. Ngo no guhunga. Uramujama akakurekura umugeri. Yankubise urushyi rw'amatama ndavuga ati se ubwoya bwo Yabuze mu icyo mbona iherena yatakaye. Iherena ryose ritakate n'ubu akavisi karagiye nta karimo mani. Nta karimo. Ariko ndagura akana. Ewana. None ubere ku Gisenyi warahunze. None de nibereye hano ku Gisenyi ubwo unungu ukaza nta kantu ndimo kunywa nkaba nkwemereye gushyiraho kamera. Nuko mba njya nicara hano bati niruhukire. Ahantu heza naho inyuma hari amazi meza kabisa. Amazi ntari imana. Iyo mbishatse tani. Akantu habusitani bwiza. Hano nabirenze. Ese Bera muravugana uri hano? Oya Bera we turavugana WhatsApp n'ubu nanamuhamagara ukabyumva. Namuhamagara mbyati Bera ndana ku mazi ndagukumbuye cyane. Yego. Baza ati se ndanze meze ute cyangwa mushiki wanjye nanga mpamagara ariko ntago ari ngombwa kuba ngombwa kwegereka kuko urimo kuvura mu mutwe. Yego ndimo kurura mu bwonko ntekereza nura mukobwa wakuyemo impeta akayinjugunyira impeta ngewe nzanafata umwanzuro wo kujya kuyishyingura nubwo wenda bazahita bavuga ngo niganye Jackie ariko nangira impeta nzayishyingura. Nta n'umwe uriya mukobwa ntabwo murasubirana? Uriya mukobwa ntabwo turasubirana. Kubaza ngo ndi kukikunda abakobwa benshi n'abagore batandukanye. Man uriya mukobwa akoze reka tuze tuvugishe ukuri. Uriya mukobwa areba ukuntu asa. Reba igisuko aba ahagaze. Ameze neza pe. Reba inzobe afite, ureba urubera afite. Ni igitonore. Aho utatwarwa neza. Tuze tuvugishe ukuri Imana ibakaduseke. Ntabwo se umugore wawe umwe kunyuze guhagije. Ariko ntimukavuge ngo umugore. Njye nta mugore mfite. Utazananyicira isoko. Kuba Bera naramuteye inda nuko najya mufashe yarambye ngo numufashe akeneye kujya kure nyina muri chambrette. Ubufasha inda n'amafaranga bihuriye he? Amafaranga umuha. None nimba twabikoze se bikarangira kinjiye. Nibaze kumukoma muri chambrette ushatse kuvuga iki? Nyine mama we najya mukure muri chambrette bajye mu cyumba nasanze mbishyurira inzu. Uzarayishyura matse? Wowe urayishyura? Yishyura ze ubwo bushobozi ndabufite. Yambaye nka data. Byari ukumuryarya. Iki? Namuryarya. Birangira nyine mbikoze karinjira. Waramubeshyaga? Namubeshyaga. Cyangwa ndavugisha. Ubushobozi ndabufite. Vugisha ukuri rwose. Ntabwo mfite. Ariko kucyakogwa utekeza hafi no kubera iki? Njyewe navuze ngo kuki abona umwezi bitangaza akabyemera. Njyewe bakunda kubyemera. Kandi nawe abakobwa bose. Ariko njye nibyo navuze ngo njye nimbona umujesitipora. Umuki? Umujesitipora. Urumva uzanyikunde. Urasetsa gusa. Urumva? Bavuga mu diaspora. Umujesitipora. Yego. Uzanyikunde. Azihangane atiteye ko n'abamutinganyi atiteye ku bya bariya abana n'umugisha urumva ngewe icyo nemera nuko barana n'umwe nzabana nawe ari mushiki wanjye ari Bera nzabafasha bakabyanka zaza mbaha indezo. Kuryana mushiki wawe ko muvukana ko wabitewe ntabwo nabana nawe ari mu cyaro ari kwa mama amaze iminsi ararwaye turuma mu mutwe kubera umuhungu we mutera umwana. Yego ni ngiye byose abiteye kugira ngo arware toroma. Yego urumva ibyo nakubwira wa muntu we. Mu buzima uze wiga kubana n'abantu nibyo bya mbere. Nkashishikariza urubyiruko ruri hano hanze bareke kunywa inzoga cyane. Ndetse kutazinywa kandi ukabugira uko mani biriya bintu ngiye byose nakoraga mani byose mani by'urukundo. Agira urukundo rusaza umuntu mani. Abafite urukundo abana bato. Njye ngira urukundo njye none urukundo rwanjye rwatumana niyaho. Narakubonye ngiye kwera ku mugezi wa Rubyiru ku rutare rwa Nuza rwa Mwogo. Rwa Mwogo. Yego. Kubera Bera. Kubera Bera. Yego. Urateganya iki nuva hano uteganya gusubira i Kigali cyangwa se? Njye ndateganya gusubira i Kigali kuko n'umugore wanjye mushiki wanjye ari hafi kuzibaruka na Bera urabizi ko indera cyari mu mezi 8 nawe ejo bundi hari n'utwenda nyine banagiye ngura duke duke ndashaka kuzatujyana nkaba nadushyira Bera nawe nkajya kutumumurikira n'abantu bazabibona ko nzahamagara nk'itangazamakuru wenda nyijyane yabatajyana ndababeshya babone Bera mushyira iki imyenda. Ufite amakuru y'uko ndayimeze neza? Amawe Bera se Bera ntabwo duheruka. Mperuka kubura ukwezi kumwe ngo uvuke. Ntabwo duheruka amezi 8, amezi 9, ukwezi kumwe. Yego. Akiranda ahubwo iranda bashaka ko abana nayizinze. Ikaba itavuka? Yego. Urumva bashaka ko none siriya ndaye reba amezi maze urumva 8 n'igice. Ako pate wambara ukamaho nkasomaho mani. Pateri muri amani abansanze ku mazi. Pateri undi akenshi dukunda gusohokana tukazana hano ku mazi. Yego. Tujya tuzana ku mazi. Pateri waje gato tukicana tukaganira mani. Pateri wakwihanganye mani ukaza tukaganiraho gatoya mani. Abyanze mani. Urumva buriya mu buzima Pateri impamvu aba yanga kujya kuri kamera. Pateri ni umuntu nakundaga cyane bya cyane, ariko nyiri umutinganyi man, nane yamubwiye ati njye nzamukaragira k'inyuma. Nakubonaga wambaye pampa sha. Ati Pateri ndagukunda ariko man, reka tuze tuvugishe ukuri. Yego. Ajya njya mbona abakobwa barwana Pateri. Pateri kutamurwana nta n'umuntu utamurwana. Ati gute? Urumva? Pateri afite ibisatsi byiza. Pateri afite ibyiso byiza pe, nkunda mu buzima bwanjye biseri. Zukoresha Pateri ndamukunda man, nubwo ndi umuhungu. Pateri ndamukunda. Cyangwa ushaka gusubira mu butinganyi sha amatwi. Nuko nawe usubiramo ko yamusubira ndamukunda man. Umukundira iki? Pateri cyo mukundira. Physical fit ni umuzungu urumva ariko uzi ikinyarwanda man. Cyiza gihagije. Azi ikinyarwanda none y'imigani. Azi imigani wagira ngo yavukiye mu Rwanda. Yego. Uzareba abandi bazungu uramusubiza mwana musa nyirize, ariko Pateri amusubiza waramutse nawe waramutse. Ni umunyarwanda ni umunyamahanga ni iki? Ukavuga ikinyarwanda original. Ukambara avuga ikinyarwanda original ngo ngiye none arancanze burundu. Ewana. Matsi. Matsi. Yego. Tugana ku musozo tugiye gusoza ko ndiye ngusanza ngo ukomeze gahunda zawe nanjye njye muzange. Yego byaba byiza byo dushoshe byiza. Hano bakuze uvuga ijwi ritari ry'abagabo. Yego. Uvuga ijwi nk'iry'igini rya danje. Yego. Batubara kureka amasegonda nka 20 ukavuga uvugaga. Reka nyiri umutinganyi ko navugaga. Icyo umutinganyi. Ya se ya, ibyo numva mbabyina se ya basha, ndabakunda se ya. Ibyo ngibyo byari ibisanzwe ariko njye ibyo nabivuyemo byose nka se ya. Yego. Yego ni ibyo ngibyo. Nuko wavugaga? Yego. Yego. Noneho se ya. Buriya reka nkabyire Bera. Njye ndagukunda cyane se ya basha. Nakunga ko njyana kango kuko ntabwo nyiri umutinganyi se ya. Yego. Iki kintu cyakuye mu butinganyi? Cyankuye mu butinganyi nabonye nta cyiza cyabyo, ni ukubabara, ni agahinda, ni ukurwara imitezi, kurwara mburugu, kunyukanya amaraso, wanyarukanya amaraso. Mbona ko biriya bintu nta cyo kimwe, ariko muganga aramvuye birarangira, nakubufasha bamwe barabunyima, harimo abambyaye ngo bagiye kumfasha si bamfashe, ariko bazajya n'ubufasha bwabo, ubishaka ufite umutima wa kimuntu azaza amfasha unaretse ubutinganyi, kandi abizi ko n'abafana banjye bangarukiye kandi bankunda banaretse ubutinganyi. Yego. Yego. Matsi kurakoze cyane, nitwa Cyubahiro, ndakina n'abana bakina na ba nyina, ndi kumwe na Ceketu, ndakina n'abana bakina na ba nyina, abakobwa bose n'abagore, abagore bose abakobwa. Bye bye.